Sister, kumeze gutyo se, ibi bintu wisize wagira ni amaraso. Uvuye kubaga hese? Kubaga he kandi ndi kuri protocole ngo nigire mu kirori? Ntabwo uzi ko uyu munsi dufite inuzi? Mu kirori? Ikirori mu mujyi wa Musanze. Ntabwo uzi ko turitse umwaka? Kubura se? Turarasa umwaka. Ku manywa se? Saa 6 za nijoro, mu kanya. Uri kubona hari kubura iminota ingahe ngo zigere? Icyo kirori kirabera hera? Hariya kuri Goyiko. Kuri Goyiko ya Musanze hano? Hariya hano muri rond-point. Ko nimujyajye murabesha, hanyuma si ibyo bintu nkaba ntabizi? Ahubwo wowe wasigaye. Ngiye kugenda akabimare kuma vuba vuba, maze mpite ngenda njya kwikubita. Ahubwo reka nkubwire, ndinda, ndinda nze nkarabe, ndinda. Nanjye akanze bigire vuba vuba, maze nze nkarabe tugende. Nureba nawe uranasigara ahubwo. Ndasigara, ariko nureba nabi wo ndagusiga. Nureke ahubwo. Nuko wowe ndinda ahubwo. Urinde, reka nambare nk'ubu. Reka nkwereke. Ntutinye. Nunambara gake wowe ndagusiga, ku izina ry'Imana. Ahubwo ure. Wowe nunambara gake wowe Ure. ndagusiga. Kwikunyura neza ngo utagira umwaka. Reka nze nkwereke. Oya, tonde, wowe nunambara gake wowe ndagusiga. Ewe, uri ikintu cya mbere nibonye, uzi ko nta muntu ufite utuguru nk'utwanjye mwa? Amaguru, njye muntu wa mbere muri karitsiye ugiraga amaguru meza. Wagira ni baby kaguru. Oya, ni baby kaguru. Ubwo ndagaswiye, ubwo akiri kwambara wabona kiransiga we. Akantu kandi ko kandi. We Kararisa we! Ngwino urebe, ngwino umbwire ngo nambaye neza. Dore inana. Kureba iyi nkweto nkabona yanzaniye abantu umunani. Icyo siri. Ngira ngo na Nuse nambaye nabi. Kararisa, ko ndushije kwambara. Oya, oya, dana ko ndakurushije. Ugiye kugenda umeze nk'igisambo, ubu tugenda n'abakiriya. Jye meze nk'igisambo? Reba ukuntu usa nawe. Agaswingi, gusohoka nkwereke. Gusabye ababyeyi. Ngwino, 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 Itonze, buretse, buretse, buretse. Ugiye igihe nawe uboneye mwese ndi kubona uyu ameze nk'igishagari cy'izuba nawe. Igisambo kigiye ngo kurasa Mugiye umwaka. he? Hey, mama, wait, I am going to Goyiko. Hey, I come here in a chair. Oya, itonde, ariko nzana zikigera nazo ntabwo Kararisa ndi nakubwiye. kubabaza ngo igenda bahere, ndi kubabona mumeze nk'ibishusho. Ngiye mu kirori. Mu kiro cyahe? Hariya kuri Goyiko. Habaye iki? Habaye ikirori nyine, tugiye kurasa umwaka. Tugiye kurasa umwaka. Hano i Musanze. Ntabwo uzi ko ari ubwa mbere bigiye kuba? Nyine abantu Ubwo mwatuma ngewe amasaha agerana. Itonde, amasaha ntabwo yari yagira. Mutonde, mugende, mwingende, mugereshe cyangwa ntabwo mugasubira mu nzu. Hey, mimi ninacheza kirori changu cha Musanze. Hey, uziko Kandi ndakusheba, umubyeyi nawe ndakusheba, ndakusheba. Ubu busuru kumbwira ngo nidusanga. Ubwire neza, wenda nanjye ntamiku cyangwa tujyane. Muri mu biki mu Uzi ibyumba biri, mama? Ntabwo uzi ko tugiye kwinjira muri 2025? Mugiye kurasira? Hariya kuri Goyiko. Kuri Goyiko. Hajya si ubwa mbere wagiye? Mu mujyi. Mu mujyi wa Musanze? Cyane rwose. Njye ndi kubona muri gutinda, ndabasinda. Ari gutinda mwana. Uri kubabona ute? Si ubureba? Turi kukirabura kikikoza ibicu. Ubwo natwe nuku Ni vuba vuba nimba tukagisanga. Ni gutyo ubundi ariko wajya kubyicira. Ngo ndebere ukuntu uje wambaye. Ese ubona atambaye neza? Ubwo rero Hanyuma si biriya ko bavuze na ba Baritazari barabyitabira buri ukuntu. Nabo Ko mufite urusaku, byagenze bite? Ntacyo. Ahubwo se twarabura n'ikivuye tukajyana, ariko icyo Ntabwo cyatubuza gucemba yakwemera. Tunajyana ni ukuvuga ngo twari tuvuze tutujyane mu kirori. Iyi tujye mu Ahubwo ni kirori. ukuvuga ngo iyi nzu ni iyawe, si uri kuyireba wubatse neza, ntabwo byaryoha nko kurasa umwaka. Icara Ayirinde, nkwereke, ayirinde. icara iyi nzu, icara nkwereke, ariko ujye icara aho ngaho. Reka nkwereke rero, buriya rero muzehe, iyi nzu ni iyawe, warayiyubakiye, ugiye kuyisigaraho. Umbwire. Tugenda mu kirori. Ubwo umbwire. Twe turakubwira ukuntu bya Mugiye? Tugiye kurasa umwaka mu mujyi. Iki kimera nacyo turagisiga abantu. Wowe nande? Uri kumubona ute muzehe? Ye. Sinambaye neza. Niyo mpamvu wiyambitswe nk'akanyogwe. Tugiye Ubwo uragiye. Umwaka. Wowe ni urubyaro rwawe. Oya, we ndamugucungira, ntugire ikibazo, ntabwo Baritazara aramukora. Sinambaye neza. Aho umugabo ushinzwe ubwiza ukuri. Yicangacanga. Ningira ukugera ingumi. Ndi kukwereka ukuntu ndamucungaga. Ngira ukugera ingumi. Oya. Unuke. Wowe ngo bimeze bite? Mbese ikitumvikana ni ikihe? Wabona ngiye Wiyambitswe gutyo kugusiga. nk'uruhinja, ugiye hehe? Tugiye mu kirori kurasa Weho umwana. nande? Njye n'urubyaro rwanjye. Ninde waguhaye uruhushya? Ese ni ngombwa mbisabira uruhushya? Musigaye mumfata nk'intuza yo muri uru rugo. Iyi. Mwagisi bobo. Ubundi karariye urugo nkawe mu rugo. Basigane igendere. Ubwo turi kumwe Ndavuze nawe igihe ntabwo. Mwese mu nzu turi kujyana. Kararisa wagaruka yewe. Mwe murifata mugakinga urugo. None se kugenda mu kirori hari ikibazo? Ibyo birori nkajya ngo Hanyuma agiye kurasa umwaka. Tugiye kurasa umwaka, biratangira saa 6 za nijoro. None ubu turisanga Nawe. Izuba riracyava, ntirirarenga saa 11 Tugiye ntiziragera. gufata imyanya kugira ngo. Kandi dore narakubwiye, nakubwiye yaraneze ibyo abana inkuba ugiye gucara tugiye kumanukana Ntabwo uheruka gukubitwa. Ariko Nakujidoka turi kujyana. waza tukagenda. Murankubitira iki? Ningira uguseka ubu ntabwo. Wenda twigendere. Wamureka, wamureka. Mugaruke hano, simugire vuba, mugaruke hano. Uzabaze shana none. Mvuwo twumvikane, biriya byanyu bigende bizagaruka mu Uzagira rugo. buza n'abantu kujya ku burenganzira bwabo. Watetse? Manza unsubize, watetse? Urateka. Ninde urateka? Wowe. Nje guhena umuntu w'umugabo w'umusaza nkanjye, nje guhera mu masafuriya ngo ndi. Ngiye mu kirori kurasa umwaka. Urabizi neza ko ari ubwa mbere mu mujyi wa Musanze bagiye kurasa umwaka. Ibyo si ubizi? Njye n'urubyaro rwanjye. None gute wifata ukagenda utambwiye, wenda byibuze ngo nanje tujane? Ubwo mugabo mwiza, urakoze kuza. Gabanya ibirenge, nkaba mwiza. Iyo nje kuba mwiza muba mwaraniguje nanjye nkashaka. Ngaho bimenyera ko karaba tugende. None ngo ninsigare ku muryango? Karaba tugende. Mumbonyemo. Cyangwa usigare aha. Ranze arananiye n'agasuzuguro kenshi, yifate ngo arasohotse komata na n'izi saha ntabwo urava ku izima ngo ukuremo iyo myenda. Mbona wasubiye mu rugo guhamagara bwawe ngo ni imyenda. Kugiramo tayari. Yiriwe. Ego, ey, waje. Twaje, mama Geoffrey, nizere ko witeguye. Nturi kubona. Ni umusaza ko ndiko nasinzira. Mukomere. Twagezeyo. Twagezeyo, kumeze mva cyakoze. Wakubonye. Abana bato noneho mbabara tugende. Uzibona aho bagiye. Nubabone. None se mwe muje kumara iki hano? Tugiye guturitsa umwaka. Tugiye ku uri umugore, uri umukobwa? Umugore, dore abana bawe. Akubure umugabo wawe bana yashaka mu bandi bagabo bakagira Tugende. Narindi gufunga ni no gusesura. Mugeni. Tugiye kurasa umwaka iboyi. Ni weho wamunyaye mu matwi. Na munyaye mu matwi. Muzehe. Ngo murashoreye, ngo mugiye ngo. Ndatereka nzi ndaje. Gira gira, turi kugenda. Gira vuba, gira vuba. Bibaye byiza washoye imihita yawe Imiti. ukayijana uyijana. Wibuke nayo amanika yawe, nayo uyabwire. Bitabaye ibyo. By'ubusaza bwa kera ubigumane, ubu ngubu turi abantu. Twagiye. Tugende. Jofre wanjye ari. Shemuze, ufite ikihe kibazo? Muzehe. Uyu ufata ni igiki cyawe, uyu nguyu ufata ni igiki cyawe? Umunywanyi. Murangana. Urazibuza, tukigendera. Muze wacu. Ariko reka nkubaze, ugasuzugura ugakomora kuri nde? Uyu muzayi kuwarika twegeye. Muzehe wagiye ugira ubu tugiye kurasa umwaka, tuwubembeke tayari neza noneho. Ujyanye n'izi nsoresore. Kambwira ngo majya nicyo cyo gushaka ibigabo by'ibisaza. Uyu washatse umugabo w'umusore nta icyo twitegereje wakora muri. Utabona ngo ni ukuri kumwe n'izi mihika zawe ngo. Tugende. Ariko muzehe wamaze tukagenda. Nta mugabo ugikubita umugore. Ndavuze ngo Reka tujye kwiryohereza. Ndavuze ngo mumvire mu karaso. Mbona mwashinguye mushito ngo namaguru. Twigendere rero. Mwagiye. Katugende. Turi kujyana. Urababuze. Sawa, gumana umugore wawe, igendere. Urabeho, barakubohera mu ntuza mu kirago, bakujugunya mu irimbi. Ingo niyo uri kunyara mu matwi. Indesi uri ukumva yuko ugomba kunsuzugura. Nose ukanya niba hejuru. ugiye ngo ugiye kugenda, ugenda buri ntabwo ndagaruka. Iyo utangiye kumbwira biretse ako kanyaruka kurimo ndakakuvanamo. Nsigaye ese wabonye naraciye bugufi, barabimirije imbere, sibyo? Utangiye guhagarara hejuru yanjye ukanyara hemu. Reka nze nkubaze, kugenda nkicara nkareba ibyo abandi bari kureba ni ikibazo, ko ndi kumva biremereshwa, byegereza umutima cyane? Cara ku mababi y'ibiti ibiteke. N'ubundi Magadarina ni umupfakazi, namusuhuza n'ubundi nkamenya ngo n'ubundi. Ubundi se mbwiye n'iki nimba utajyaga? Ibyo si birakureba urutwe rubi, niyo mpamvu Yajya nawe basabye amaso. Urongera kuzamura ijwi ndetse nkumanura. Jewe reka nigendere, nimba ushaka kujya mpere kuzamura ijwi. Okay. None reka turebe kabika binyamuka bakaba hino zigize ute, sibyo? Tugiye kureba imbwa n'umugabo mu Reka ruhu. nmubaze, ubu dufite urugo iki? Ndakubwiye ngo tugiye kureba umugabo n'imbwakazi muri uru rugo. Ngaho zunguza ubwo buguru, ugenda turebe. Zunguza nimba uri umugore wumva yuko uhagarara ari ako gasozi ukanyara, sibyo? Turashize none. Turumbuka ugende. Ubundi barabinginga ibisaza nkawe. Turumbuka ugende nimba uri kumva ubwo wowe umaze kubyimba, turumbuka ugende kuko ubu ngubu Ndagenda nyine. ndamutse ngukoze aho byaba Ndagenda. bibi. Ndagenda. Uragenda. Ndagenda nyine.